kwinjira mu buzima kuko ndi umubyeyi wakubyaye nkwiye kumenya ese wariye wanyoye cyangwa waryamye. Umva ibyo ndabyumva ariko uba ugomba kugira limite mu buzima bwawe kuko sindi itoroshi cyangwa ihene wiri gufasha. Allo chérie, uramutse wisanze kuzimu wabyakira nakorezwa se nandi wamabyiwe. Umva me uje gukora iki hano? Ikibasumba cy'imisaya myiza ariko ndibaza ubiza kuba inka amata yawe yari kuba aryoshye utera. Ayasha ushingira ku cyo tuvuga. Uzi ko bari no kuyagurisha no muri banki y'isi. Ibyo ushingira cyo simbyitaye ahubwo ndibaza uragira aho byari. Gucika viye birakomeye ariko ndaje nshaka ukuntu umucika ariko nsanga ikigage n'ikibaba mwabishize ku ruhande. Funke abandari Niko se muko ugiye he? Ariko se viye uzaba civilize mu mutwe rya uratinya kukanyita umukobwa urabona ndi umwana w'imbe. Oh my god. None kuguhamagara ngo iki? Umva ari kumamagara mu kinyabupfura n'ijwi rituje ati wa mwari ugiye. Kagende bukwiro cyangwa ugendesha umukora nk'uruteje rwo mu mpeshyi. Umva viye utaza kuzana ibyo gutukana nka gushinga wo kibaza niba ari umwana wabyaye cyangwa ninja yigendera. Umva bakinzo ni benshi utaza kunshinga ngo gushingura umugore w'inkarumira ufite. Ubundi ugiye. Umva viye ujye umenya asazawe nanjye nanyizanye. Apana kunyinjira mu buzima bila mipango. Ejo nanakwinenekaho njyewe. Imba ngomba kukwinjira mu buzima kuko ndi umubyeyi wakubyaye nkwiye kumenya ese wariye wanyoye cyangwa waryamye. Umva ibyo ndabyumva ariko uba ugomba kugira limite mu buzima bwawe kuko sindi itoroshi cyangwa ihene wiri gufasha. Nkuko namenya asazawe n'umugore wawe nanjye ibyanjye bishyire pembeni. Turumvikana? Oya rwose nta mpamvu yo kukwinjira mu buzima. Okay, kila mtu na dilo zake. Unasikia? Ushobora kuba utari mu mubare w'abana nabyaye kuko ndabona undenzeho. Are you sure Emmanuel? Umva pia baravuga ngo inyana ni yamwe niba ntarabikuye kuri wowe nabikuye kuri mama. Nawe siko mbona utumuntu tukusho tugize nko mu nyakayongwe uragiye. Uyu munsi ntabwo ushobora kuvana n'izina ry'Imana. kavaho uruwanjije simpabuze kuko urundi ubivuze. Ishano riragwira ndi umugabo wawe. Kagaburirwa ibisigo ubona wakishyira mu mubare w'abashatse abagore ushingiye kuki? Kuko ndabura neza akaba no gutera akabariro ribone. Gaterwa amabuye cyangwa uterwa imisumari yasagutse kuri serike ya Sara w'isave wanje. Wahabyura bishobora ariho utera akabariro byarakwihishe wagiranye intama yagukandagiye. None unyise amashaka. Simashaka gusa ahubwo urusuga basumbira igisumu yapanya yigendera. Oh no. Umva mada tanyura tukagwamishwa nimba ndi suga bose nge suga wenyine yo kwisi. Umva so ugucyura n'abizanya ka wa muhanzi. Kuwa mbere kwa kabiri utampapiresi uko bikwiye. Umva jemba ni vire mu kazi naniwe. Tuvuye ko bakora akazi koroshe ku kawe. What? Oya. None utekereza ko umunyabutarekazi naje kuba icyapa hano urana nakubunuriza nkisubirira isave ngiye mwene kana. Oh my god. Umva gahinda gace no gupfusha umugabo winjire nyuma. Iyo wari wagezeho kare kuko n'ubundi kurongora umunyabutare niwo kwizirikira igisasu umuntu cyangwa kunywa sida. Cyane rwose kuko kurongora umunyabutarekazi bisaba kwiyamina muri siporo zose. Hasi, hejuru no hino. Dutandukanye n'abashina abanyakigali, abanyaburera n'abana tukabayanyira se. Tugeze ku ngingo ya happiness we. Ukazana ubuzomora twita tukarenga. Kandi ikintu mpaka tuvukana tuyisumbuye we. Mu busamba ariko. Ariko bavuga ko nyabarongo yicuwizanye. Wakijya ngibyo tubyora n'ubundi amaherezo y'inzira ni muntu. N'amaherezo y'ubuzima ni mwirimbi ugiye. Ariko iyo utabona ntunakabakaba ngiye gusenga. Wavuze ko ugiye gusamba nakugiye gusarada. Ubu ntacyo bikoraho reka nigendere. Jesus is Lord. Kagenda mare nk'amahembe ya Mungu. Oh my god. Umugore mu barutwa na radio wasanga kobwa ugiye kuri cyenyo. Are you sure Emmanuel? Ariko se viye ijana kubujirije kunyita umukobwa ntago cyangwa se ngiye najyana n'iranyacuru ngo ni mama. Mubuze uko geragwa neza nose igihe mapu 10. Nasirabona anga ari amaraza y'abagororwa nambaye cyane nambaye uniform
from ngiye ku ishuri ngiye kumva amasomo ntumvishe mu mutwe neza tica yansobanurira. Nukuva mwazo urujya mwamunwa nta mwana nta nyina. Nzabandura n'imyenda rw'amacumbi muzabona sha. Oh no. Umva kankarenga n'ubundi gukanira amaso kw'igiceri ni kubuza abavomye kuvoma. Mbona ubutari kugeranga. Le numéro composé n'est pas accessible à ce moment. Udebere nk'umufakini kweri nk'ibi ngibi koko ni ibiki aba yankore. Are you sure, Emmanuel? Allo chérie. Ariko chérie nkawe koko kubera icyo ukunda kwica gahunda. Rangi isaha twahanye. Uziko zarenze. Ariko chérie uzi ubushyuhe amagaze noneho. Nawe wanshyira mu nyanja y'urubura ntago bwavaho. Ariko chérie urazi uyu munsi twize ibintu bijyanye n'imyororoke. Nawe ndi kumva kariro katse walayi. Ahubwo chérie ahubwo banga ukuze wikuye agashati wanyweye viagara wariye n'urusenda. Ku munsi nuri bunkire. Okay, ngasa rero bangu kandi kumva ndikokerwa wa kintu. Oh my god. Sheri nagize rwose ahubwo se turitsimba. Umva chérie tuza. Makoni koshwa yararirimbye ngo nimba umukunze mujyane no hasi yaharya. Ariko Savia wari wabana ifoto yawe wapfu uramutse wisanze kuzimu wabyakira. Nakore rwose nande wamabyu. Bega! Umva me uje gukora iki ha? Bose uje gukora iki hano wanje? Nje kwiga. Hano se ari ku ishuri? Nje gusobanuza amasomo nafashe mu mutwe. Washije gukora iki ha? Nje gusenga. Hano se ni kwa pastor cyane ni kwa padi. Ariko sigiye mwahereye mutonganira hano habaye iki? Sheri wabinkora se kumbandikana nuna mukecuru ngo ni mama. Gashirira amenyo ngende sheri wawe waruswende. What? Ariko sheri ntunyakanye imbere y'umukecuru. Ibyo ntibinungwa kuko na Yesu Petero yaramwihakanye. Umukecuru ni bene wanjye. Data sheri twigendera yo kunsengera nuba amadayimoni ari menshi cyane. Ngwino kandi rwose. Oh my god. Okay, katabuze mu rutoki nama komasha. What? Jesus is Lord. Hey! Agachi.